Yo, this is my people today. It's your shop, DJ Sky Missy Move. Ni your Pablo Papito Pachino Macadon Tigre Casco Pisto. It's your back and shop, bag and boy. I know the Shino Divine the Queen, your shop, boy, DJ Sky Missy Move. Yo, my people, me sometimes as fresh. Gariko mwani mumazengi minting umutambona. Ati mwani mumazi minting nta kintu ndi kubaha kubera ko buri abahari impamvu ariko suko tuba twagiye ngo duhera ahubwo ari ibyo tuba twarebye tukabanza tukakurikirana kugira ngo tujye tubagezaho n'ibindi bimeze fresh. So rero ikiganiro cy'uyu munsi ndakeka ari nacyo kiganiro tugiye gutangirana n'uyu mwaka cya mbere muri no showbiz ya Nyarwanda cyane cyane ahangaha kuri Sky TV show. Ahangaha rero tugiye kugaruka kuri updates zivuga kuri album ya Bruce Melody. Naho ndi ni Bruce Melody nga niwe ngo munyakazi ngo w'iki gihugu. So rero ariko ngiye niyo mbibonye mbona bitewe n'ibintu ndi kumva ku mihanda cyangwa se n'ibintu nanjye bwanye ndimo ndinyurizamo amaso ku mihanda, ndabona koko izina rya munyakazi tugomba kurimwambura. Rero naho ndi muhanzi n'umuhanzi Bruce Melody afite album arimo arategurira abanyarwanda, agomba kubaha iyo album ikaba iriho n'umuhanzi Joboy, ariko ari abantu batari kuvuga rumwe n'indirimbo bakoranye ndetse n'izo yagiye akoraho nyuma y'iyo ngiyo bakoranyeho kuri album. Hari indirimbo yagiye akoraho ndetse yagiye ashyira no hanze benda benshi cyane bagiye bacika urondogoro bakaba bati wapi zina ndirimbo zirimo izi ni indirimbo zo kuvuga ngo zo kuba ngo n'iz'umwana mbese twabivuga gute. Reba nyine ya ndirimbo ukora urumva ya ndirimbo ukora nyine ukuvuga ati indirimbo noneho n'umwana w'uruhinja yayandika kubera ko ngo ni indirimbo ngo zigiye ngo zifite ukuntu ngo zidafite ngo umwimerere ngo twakagombye kuba turi gusanga kuri munyakazi ati nk'uko nawe abyivugira ngo ni munyakazi. Rero izo nazi indirimbo ati ni indirimbo kenshi cyane bagiye bagarukaho nyiri ari kumwe na Joboy ati ni gute umuhanzi nyarwanda nkawe ushaka promotion iri hejuru cyane nka za Nigeria cyangwa se no ku handi hantu hagiye hatandukanye hano ku isi ugasanga ukoze indirimbo nk'iriya Joboy akaza akubitamo lyrics nziza cyane ati we muri refuru ukajya kugaruka uririmba ngo wangire igisa umutima ngo ibiki n'iki. Ibyo rero bikaba biri gutuma nawe nyine ibaze kuba umuntu w'umusiniya nk'uyu nguyu tuzi mu gihugu cyacu nka Bruce Melody munyakazi wakoze za katapira tukayamanika agakora za Savoya nubwo nabonye abantu benshi cyane batayivugaho rumwe ariko byibuze iriya ndirimbo rukuno we yamufunguriye amayira urumva, agakora indirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye kugeza na n'ubu agakora indirimbo nyinshi cyane abantu bagiye bakunda, ariko ugasanga kuri indirimbo yakagombye kuba ibaye na international, indirimbo yakagombye kujyamo promotion iri hejuru nk'iri yari kumwe na Joboy bagomba kuzajya kumvisha nk'abapromota bo muri Nigeria cyangwa se n'abandi bahandi kubera ko Joboy si umuhanzi biraboroshye ukajya kumva Bruce Melody muri refuri yagarutse ngo wangire igisa umutima. Imagine umusiniya nk'uriya tuzi munyakazi muri refuri akagaruka avuga ngo yangire igisa umutima. Noneho akabikora muri style y'abantu ba kera style y'abantu ba kera. Urabona nka kora ku ball Mr Kagame yatangiraga umuziki ukuntu yaririmbaga nyine murabizi ukuntu azira style nyine aje mbona yiririmba nimo bimbaze ukajya kora ukaraga Bruce Melody aragarutse mu indirimbo igiye gukorerwa promotion igarutse iri kuvuga ngo yangire igisa umutima. Noneho siniyo gusa ari indi ndirimbo yakozeho ayishyira hanze ejo ndi kuyumva arimo aragenda avuga ngo ndi umusinzi ndi umusambanyi ndi umuwe. Imagine niyo ndirimbo urayizanye mu banyarwanda Bifashe iya mbere ageza kuba ataririmbyemo neza nyine ngakubitemo vasi nzima urumva
nk'umuntu koko uri gukorana nk'abari abasiniya b'Abanyanigeria none mu music cyane baba yumva cyane no kurenza n'aba ngaba bandi bo bacu bo mu Rwanda urumva noneho agize no kuba akoze indirimbo idafite ikifashije idafite ikimaze ndirimba ngo ndi umusinzi ndi umusamba ngahe maze madaki niki ubwo se urambwira ngo niyo ndirimbo kuko nijya no gukorerwa promotion ya ndirimbo kuko promotion yayo okay nibyo koko bashaka gushyamo imbaraga igakorerwa promotion ariko se nkamwe b'Abanyarwanda mwiteguye kwakira gute projet nk'iyo ngiyo mwiteguye ahubwo se iyo ndirimbo wayibyina wenda kuyumvaho ni wanayumva urumva keretse uhuje ubuwerewere nkawe ariko se kuyibyinaho wanayibyina ubundi dore ikintu tugomba kwigamo no muziki nyarwanda ni ukuvuga ngo nimba habayeho opportunity nyiriye yo kuvuga ngo umuhanzi mukuru mu gihugu wenda nka Bruce Melody akoze indirimbo ikorerwe promotion ariko ikorerwe promotion nanone ari ikintu kizima yahaye abantu bagomba kureba apana kuvuga ngo uzanye ibintu nk'ibyo byose byiwerewere ngo nukuri kuri pressure yo kuvuga ngo ukore ariko ugakora ubona uri n'undi uri gukora ibintu by'amafuti bidafite icyo bivuze so rero twige gukora umuziki muzima umuziki uryoheye amatwi unogeye amatwi apana gukora ibintu byose tubonye ngo nuko ngo niwe munyakazira katwitega ibyo album turebe aho bishyira bijyana ariko ngicyo nabwira Abanyarwanda nuko buriya niyo ushaka kuba wakora ibintu byiza ndetse ukaba wanakora n'ibibi buriya byose biba biri mu nyungu zawe biterwa nuko abantu babonye ibyo bintu uba wabageneye uko babyakiriye so rero ni izo update nagira ngo twiganireho gato tureba se wagwani z'ibi byaro ni izihe ariko twige gukora ibintu bizima twige gukora ibintu bikarite ni umufana ngenda namufana cyane ariko buriya niyo wakoze ibyiza urashimwa ndetse wanakora n'ibibi ukagawa ntabwo umuntu wese ahora ari success then ku buryo avuga ngo ibintu byose ngo yakoze ngo ni sawa nakora ibyiza tuzabivuga nanakora n'ibibi tubivuge as long as nta mpamvu yo kuvuga ngo tujye tubogamira kuvuga ngo umuntu yakoze neza kandi atakoze neza oya ibyo bintu tubicikeho nimba wakoze nabi babikubwire nimba wakoze neza babikubwire then kugira ngo n'utaha byibuza wigire kuri icyo kintu bakugariyeho bo ukigireho urebe igikwiye so rero njye mwabanye iki kiganiro ni Sky again ya Pablo Papito Pachino Makadonti Gakasco Pistol it's your back and shop bargain boy I know the shine the van the key it's your shop ya DJ Sky Miss Move katubonane muri update zigaruka ati ngiye mwari muri kumwe ni Sky mwenyewe we see again what's up